Hey guys, reka nizere ko mumeze neza cyane. Nk'uko mubibona, uyu munsi wa none nanone twagarutse kuri Ruby Network. Nk'uko nakomeje kugenda mbabwira ko iyi Ruby Network nzakomeza kubaha update zigiye zigezweho ndetse n'ibindi bintu bishya muri Ruby Network. Uyu munsi rero nta kindi tuje kukubwiraho, uyu munsi nje kukubwira ku buryo abantu barimo guhabwa Ruby z'ubuntu. Ruby z'ubuntu abantu bari kuzihabwa. Aya makuru nawe niba utayamenye, uyu munsi nicyo gihe cyo kugira ngo ubashe kuyamenya, nawe niba ubishoboye ubashe guhabwa izi Ruby z'ubuntu. Nk'uko mubizi rero, iyo turi kumayininga buri munsi nta kindi tuba dukeneye, tuba dukeneye Ruby. Niyo mpamvu navuze ngo aya makuru ntabwo nayihererana njyenyine, namwe mugomba kuyamenya. Nta kindi ngusaba rero mbere yo kugira ngo dutangire, ndagusaba gukanda subscribe mu byubahiro byawe, hanyuma unkandire na like. Niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari icyifuzo ufite, unyandikira muri comment, ubundi nze nkisubize. Nk'uko maze kubibabwira rero, abantu benshi bari guhabwa Ruby z'ubuntu. Nta handi bari kuzifatira, ni ahangaha kuri Twitter. Kuri Twitter ni ukuvuga ngo Ruby Network ubwayo yashyizeho itangazo, yashyize itangazo hanze, niryo tugiye kugarukaho akantu ku kandi. Nta kindi urakora, uraza kuri Twitter, hanyuma numara kugera kuri Twitter uze ushake rino jambo, uraza ushake Ruby Network nk'uko dusanzwe tuyizi. Ruby Network, uraza wandikemo Ruby Network gutya, hanyuma numara kuryandika gutya haraza Ruby nyinshi. Uraza urebe iyi ngiyi ifite verify, kano kamenyetso k'ubururu. Nk'uko mubizi ko kari akamenyetso ari aka channel mbega iri sérieux cyane. Ok, dore ngaka, dore ngiyi ifite aba followers 22,000 nk'uko mubibona. Hanyuma uraza umanuke, uraza urebe, dore izo ni post bajya bashyiraho, izi ni post. Uraza umanuke urebe iyi post, reka nze nyibereke iyi post bashyizeho. Urabona imazeho, reka nze mbibereke neza, imazeho amasaha 17. Urabibona nk'uko ubibona. Gusa iyi post nta kindi iri kuvugaho, nibyo tugiye kurebera hamwe akantu ku kandi. Navuze aya makuru ntabwo nayihererana njyenyine, kandi harimo abari guhabwa Ruby z'ubuntu. Nawe nicyo gihe cyo kugira ngo niba usanzwe umayininga, kugira ngo ubashe kubona kuri izi Ruby z'ubuntu. Guys, nkomeza kukwibutsa gukanda subscribe. Nawe niba utari wajoyininga iyi Ruby Network, nakugira inama yo kujoyininga hakiri kare, bitewe n'uko haracyari igihe. Niba ukeneye kuyijoyininga rero, nta kindi urakora, urajya kuri Play Store udownloading application ya Ruby Network, hanyuma kuri referral code urakoresha iyi Darius 250. Niba ukeneye kuza muri groupe yacu ya WhatsApp, urebe aho ngaho muri comment, groupe nayishyizemo, cyangwa se muri description groupe nayishyizemo. Hanyuma iyi post iri kuvuga ngo abantu, ni ukuvuga ngo ni ugutanga, uraza utange, bari kukubwira ngo tanga igitekerezo, hanyuma numara gutanga igitekerezo cyawe kuri Ruby Network, hanyuma nurangiza utaginge abantu batatu, urataginga abantu batatu. Numara gutaginga abantu batatu, ushyiremo na referral na nuze na wallet yawe, hanyuma nurangiza utegereze. Muri aba bantu bazatsindira ibi bihembo nawe ushobora kuzamo. Ni ukuvuga ngo bagiye bafata imibare myinshi cyane y'abantu bazatsindira ibihembo. Urabona abantu ba mbere batangiye gushyiramo comment nyine, bashyiraho, batanga ibitekerezo by'ibintu byakongerwa muri Ruby cyangwa se ibintu bagomba gukosora muri Ruby, hanyuma bashyiraho na wallet zabo kugira ngo ibyo bihembo nibabitanga, ibyo bihembo bazabibahe. Urabibona ni comment nyinshi cyane, abantu bagiye bazishyiramo nyinshi cyane. Urabona uri gushyiramo comment, uri gutanga igitekerezo, hanyuma wamara gutanga igitekerezo ugataginga n'abantu batatu, wamara kubataginga ugashyiraho na wallet address yawe, wallet yandi nyine twakiriraho Ruby, hanyuma ugategereza. Muri aba ngaba batanze ibi bitekerezo harimo abatangiye guhabwa Ruby z'ubuntu bitewe n'ibitekerezo batanze. Uri gutanga igitekerezo kiri guhiga abandi niwe uri kubasha kubona izo Ruby, ariko hari imibare bagiye bashyiraho: uratanga igitekerezo cya magana angahe, 100, 50, gutyo nyine. Umuntu uri gutanga igitekerezo kigahiga abandi niwe uri guhabwa ibi bihembo. Nk'uko nabibabwiye rero, hano kuri iyi channel yacu ya Darius Tech tuzakomeza kubaha amakuru yajyanye na Ruby Network akantu ku kandi, kugeza iyi Ruby Network iduhaye amafaranga cyangwa se kugeza ibaye listed. Murabizi ko abantu bari muri groupe, murabizi abafite Ruby ubu ngubu bameze neza cyane nubwo itari yaba listed. Abantu bari muri groupe murabizi ko Ruby ari imari, Ruby ni imari, Ruby ziri kugurishwa, Ruby ziri kugurwa. Nawe niba utari muri groupe, nakugira inama yo kuzamo hakiri kare, bitewe n'uko abantu barimo bameze neza cyane, amafaranga yo bari kuyarya akantu ku kandi. kandi. Kandi niba ufite rubi zo kugurisha, nakugira inama yo kuza muri groupe, ziri kugurwa cyane, cyangwa se niba ushaka rubi zo kugura, muri groupe harimo abari kuzigurisha. Urabibona rero, iyo ni update nari mbazaniye. Urabona ko mbakoreyeho akavideo kagufiya bitewe nuko iyi update nyine nicyo yashakaga kuvugaho. Abantu bakeneye izo rubi banyarukira kuri Twitter ushoboye kuyikoresha, hanyuma nawe akajya muri abo banyamahirwe bari guhatanira kubona izi rubi. Rubi iri gutanga izi rubi, rubi iri gutanga hano kuri Twitter. Nakugira inama yo kuhajya kuko ntawamenya. Ciao ciao, reka nizere ko iyi video ibafashije. Nkandira subscribe, like, comment, share. Ciao ciao.